Tungukomere umuzazi w'igezinye, kanda subscribe kuri. Ambo mu gitondo nari ndyamye, inzara inyishe, nari nabuze ibitotsi bitewe n'uko maze iminsi ndi mu bintu by'ubunani. Ndavuga ati inzara irankubita, mbura ibitotsi, mbura amahoro, mbura uburyo naryama. Nuko nza kwicura, ndabyuka, ariko inzara ari yose, ndimo gutekereza ibiryo. Ndavuga ati reka mbyuke ngiye guteka. Gusa ibi biryo numvaga inzara inyishe, ewa, ndavuga ati reka njye kurya. Nyamara ewa, mba ndahagurutse, ndavuga ati reka njye kurya, nde guteka vuba vuba. Nuko nasohoye imbabura vuba vuba, nikoza mu kikoni, nzana agasafuriya kari karimo ibiryo, nereka ku mbabura, nuko bitangira gutogota. Nahise nibuka ko natashyizemo umunyu, njya kuzana n'umunyu nshiramo. Ewa, ariko byari biri guhumura we, byari biri guhumura. Aho nariye kirayi, nuko numva kirantwitse. Avuga ati reka gusa kubivaho, byari byananiye bitewe n'ukuntu ibiryo byari biryoshye. Nikoza mu kikoni, ndatekereza, ndavuga ati ariko ibi biryo ndumva bimaze gushya, reka njye kugura akunyu, igitunguru, mbanze mbikarange. Nuko nikojeje kuri botike vuba vuba, ngenda ndi kwirukanka. Ewa, amaveni nari nayamaze koko, amaveni naciyemo nimeze nk'umusazi. Ariko hafi hari nimba ari igisazi, nimba ari ikijura cyari kiri kunywa itabi. Why are you running? Why are you running? E dey smoke igbo. Iki gisazi rero bakita tungo comedy cyane, cyabonye ibiryo kiba kiraje kirabyegera. Ubwo nanjye nagiye kuzana umunyu, nuko cyaje kijya mu kikoni, kirarangaguzwa, kijya kumbabura, gifata ibiryo. Sha manza cyanabanje no kubikoramo, sha nta nubwo cyanansigiye iki gisazi iyo nza kugifata we, urandeba ukuntu cyakoraga mu safuriya we. Niko koromana, ni ukuri kw'Imana, nawe ari wowe ugifashe igikinwa gikorera ibiryo byanjye nari natetse. Nagiye kuzana kunyu, nsanga cyabiriye we, imbabura yanjye cyayitwaye n'umukubuzo. Nuko nanjye nibwo navaga kuri botike, banza mfite inzara, nje kurya kabisa. Yemwe, ninjira urupangu nka nyir'ibyondo kabisa, ariko nkikigera imbere nabaye nk'umuntu ukubiswe n'inkuba aho nasize imbabura n'isafuriya. Ubwo nabonaga ivu, narebye ku ruhande, ndeba hejuru, ndeba hasi, mbura amahoro. Nkuramo inkweto, nsaka mu makanzu, imifuka yose nyigeramo, ibase ndayisaka, impeta ndayisaka, ariko nayibuze amabuye neguye nshaka ibiryo. You get it? If you don't get it, forget about it. God have mercy upon us.